Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Benezer. Karibu dusenge. Dusome Ingoma za Mbere, igice cya 29, umurongo wa 10 kugera ku wa 13. Haravuga ngo: Isengesho rya Dawidi. Nicyo cyatumye Dawidi ashimira Uwiteka imbere y'iteraniro ryose, aravuga ati: "Uwiteka Mana ya sogokuruza wacu Isiraheli, ahimbazwe, uhimbazwe iteka ryose. Uwiteka, gukomera n'imbaraga n'icyubahiro no kunesha n'igitinyiro ni ibyawe, kuko ibiri mu ijuru n'ibiri mu isi ari ibyawe. Ubwami ni ubwawe, Uwiteka, ushyizwe hejuru ngo ube usumba byose. Ubutunzi n'icyubahiro ni wowe biturukaho, kandi ni wowe utegeka byose. Mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga, kandi kogeza no guhesha bose imbaraga biri mu butware bwawe. Nuko rero, Mana yacu, turagushima, dusingiza izina ryawe ry'icyubahiro. Amena." Imana ishimwe. Iri sengesho bavuze ngo, umutwe w'amagambo uravuga ngo "Isengesho rya Dawidi", ariko si irya Dawidi. Vuga ngo "Isengesho ryanjye ngewe Mame Benezeri iki gitondo". Nawe ushyiramo amazina yawe, isengesho ryawe wowe unkurikiye, Chantal, Christina, mwese munkurikiye, muzohakurikira iyi videwo. Ni isengesho rya buri wese iki gitondo. Noneho uvuge ngo: "Nicyo gituma ngewe nshimira Uwiteka, ngewe Mame Benezeri nshimiye Uwiteka imbere y'iteraniro, imbere y'ibizima, imbere y'abamarayika." Muri iki gitondo Imana yumve ko nyishimira. Vuga nti: "Uwiteka Mana, Mana yacu, Mana itanga agakiza." Ushyiremo amagambo yawe: "Mana itanga agakiza, Mana igira ubuntu." Turaje mu kanya dusenge. Uhimbazwe, Imana ihimbazwe mu isi no mu ijuru, kuba tubyutse, kuba duhagaze, himbazwe Uwiteka. Gukomera n'imbaraga n'icyubahiro no kunesha n'igitinyiro ni ibyawe, ni iby'Imana yacu. Imana niyo ituma tunesha, Imana niyo idushyira igitinyiro, Imana niyo iturinda, niyo ibikora. Nta wundi muntu wagushyiraho igitinyiro. Ngo kuko ibiri mu ijuru n'ibiri mu isi byose ni iby'Uwiteka, niwe wabiremye, kandi byose bibeshwaho nawe. Hareruya! Ubwami ni ubwawe, Uwiteka, ushyizwe hejuru ngo ubusumba byose. Uwiteka ashyirwe hejuru ibihe byose, kuko asumba byose, ni umwami w'abami, ni umwami wa byose. Hareruya, ashimwe. Ndamukunda Yesu. Mu butunzi n'icyubahiro ni wowe biturukaho, kandi ni wowe utegeka byose. Mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga. Mu kuboko kwawe, Imana, harimo ububasha n'imbaraga. Uku kuboko Imana iyo yagukoresheje kuri twe, ubuzima bwacu burahinduka. Uku kuboko hari igihe Data ajya kurambura, tukongera tukabona ineza y'Imana bundi bushyashya. Uku kuboko kuradutwikira ntihagire kuraturamira, kuraturagira, kuraturinda. Ukuboko kwawe, Imana, ni ukuboko kw'iburyo. Imana ikoresha ukuboko kwayo kw'iburyo. Hareruya! Ngo harimo ububasha n'imbaraga, harimo ububasha bukora, harimo ububasha bukomeye, harimo ububasha n'imbaraga. Ndagushima, Mana. Kandi kogeza no guhesha bose imbaraga biri mu butware bwawe. Turabwira Imana ngo wongere utwuzuze imbaraga. Tubwira Imana kuko ari we ubifite, niyo tubwira ngo: "Papa, wongere utwuzuze imbaraga, mutugirire neza uyu munsi." Hareruya! Ngo nuko rero, Mana yacu, turagushima, dusingiza izina ryawe ry'icyubahiro. Hareruya! Papa, ndagushimiye, ndagushimiye, Mwami w'icyubahiro, Mana yandemye ukanshyiraho ku isi, Mana wakoze imirimo, Mana utubyukije amahoro, Mana itwitayeho, Mana idukunda, Mana itubereye maso, Mana y'ububasha n'ubushobozi. Duhagaze imbere yawe, tukuramburiye amaboko. Ramburira Imana amaboko uyishime. Shimwa impano y'ubuzima, niwe uyitanga. Shima imibereho, niwe uyitanga. Amazina yacu ari imbere yawe. Shimwa kubw'impano y'agakiza. Turagushimiye. Himbazwa iteka ryose. Ndabyatuye, Mana, himbazwa, himbazwa ubu tubyutse, himbazwa dusinziriye, himbazwa tugenda, himbazwa tugaruka, himbazwa mu miryango yacu, mu rubyaro rwacu, mu baturanyi, mu bihugu turimo. Himbazwa, Mwami, himbazwa. Ibindi byose biceceke. Wowe Uwiteka uhimbazwe gusa, tugushyize hejuru, ni wowe Mwami. Gukomera n'imbaraga n'icyubahiro no kunesha n'igitinyiro ni ibyawe. Ni wowe nyiri ugukomera, ni wowe nyiri imbaraga, ni wowe nyiri igitinyiro, ni wowe nyiri ububasha, ni wowe nyiri ubushobozi, ni wowe nyiri kugira neza kwinshi. Ni ibyawe Mwami, urakwiriye, urabereye, ushyirwe hejuru. Hareruya, shima Mwami. Ibyo ukora ni byiza, ibyo wadukoreye, uburinzi bwawe, imbabazi zawe umunsi ku munsi, ineza yawe, urukundo rwawe rutagira akagero, niwe tubikesha Mwami. Himbazwa Uwiteka, ushyirwe hejuru, ushyirwe hejuru mu buzima bwanjye, ushyirwe hejuru muri uru rugo, ushyirwe hejuru mu bana banjye, mu baturanyi banjye, ushyirwe hejuru mu muryango wanjye, ushyirwe hejuru mu buzima bwawe twubakanye, ushyirwe hejuru muri iki gihugu, muri iyi komine ntuyemo, ushyirwe hejuru, ushyirwe hejuru muri iyi nzu ntuyemo, ushyirwe hejuru muri iki kirere, ngo ushyize hejuru byandikwe. Uwiteka uri hejuru ya byose, ibyo ndabihamije. Ni wowe Mana, ni wowe Mana, nta yindi Mana iriho. We Mana ikora, we Mana irema, we Mana yumva gusenga, we Mana yatubyaye biciye muri Yesu Kirisito, ku bw'amaraso ya Yesu ubu turi abana bawe. Haleluya, turi abaraganwa ku masezerano, turi abaraganwa na Kirisito. Ushimwe Mana nziza, ndaguhimbaje Mana, usingizwe mu butunzi n'icyubahiro. Ni wowe biturukaho, ni wowe biturukaho Mwami, ni wowe uduha umugisha, ni wowe utwitaho, ni wowe udutungisha, ni wowe utwubahisha, ni wowe. N'uyu munsi Mwami turasenze ngo utwiteho, uduhe umugisha w'ibifatika, umugisha wo mu mwuka, uduhe, utugirire neza, kandi Mwami utwubahishe, utwubahishe aho twari dusuzuguriwe, utwubahishe aho twari tunaniwe, utwubahishe aho byari bituye, utwubahishe Mana, mu batuzi n'abatatuzi utwubahishe, kuko ari wowe Mana yubahisha umuntu. Ni wowe kandi byose ubifite, ni wowe utegeka. Dutegekera uyu munsi Mana, itegeka, tegeka mu bugingo bwacu, tegeka mu mwuka wacu, tegeka mu buzima bwacu, tegeka birakumvira, tegeka ibitagomba kuba muri twe bivemo, tegeka ibyari byaraturwanije bitsindwe, tegeka mu izina rya Yesu, biracyakomeye. Ijambo ryawe rimwe gusa ngo rikangaranye imisozi. Tegeka iyi misozi yari ihagaze imbere yacu irahirima. Tegeka mu izina rya Yesu, tegeka mu byari byarigize ngo ntibikunda birakunda, muri bya biba byarigize ngo ntibishoboka birashoboka. Tegeka, tegeka Mwami, tegeka Mwami, tegeka, tegeka Yesu, niwe ufite uko ubigenza bikemera. Tegeka turaba amahoro, tegeka uyu munsi turindwe, tegeka Mwami, uko wategetse tukabyuka n'ibindi byose turabibona. Hareruya, hareruya, shimwa Mwami, himbazwa Mwami. Nuko rero Mana yacu turagushima, dusingiza izina ryawe ry'icyubahiro. Singiza izina ry'Imana. Izina ryawe Mana ndariramya. Uwiteka Elishadayi, warambwiye ngo erega uri Elishadayi, ushobora byose. Niyo mpamvu ugenda nemye, kuko ushobora byose. Niyo mpamvu mpagarara nemye, nta mususu, ndahunga, baravuga ngo ndi kumwe n'ishobora byose uyu munsi. Izina ryawe ry'icyubahiro, ndagukunda Elishadayi, Adonayi ni wowe, Jehova Rafa, Imana idukiza indwara ni wowe. Ndashyira hejuru izina ryawe. Uri uwera, uri uwera, uri uwera, uri mwiza, uri Yesu umukiza, uri Yesu, uri Yesu inshuti nziza, uri Yesu ntama w'Imana nzima, uri Yesu wazutse, uri Umwuka Wera w'Imana umufasha, uri umuhoza. Haleluya, ni wowe uduhoza, ni wowe ubana natwe, uri umujyanama, wowe Mwuka Wera mujyanama. Ndashima izina ryawe ryera Mana, ndashima izina ryawe ryera Yesu, ndashima izina ryawe ryera Mwuka Wera. Uyu munsi ndavuze ngo niwubahwe. Amasaha y'uyu munsi abeho kugirirwa neza nawe, tugirire neza mu nzira zacu zose, habemo gushima. Nibutse ibyo wakoze ngo ushime, nibutse aho ungejeje ngo ushime, nibutse umugambi wawe mwiza kuri njye ngo ushime, nibutse abo watabaye ngo ushime, nibutse umugambi wawe mwiza ngo ushime, nkurate, ngo usingize izina ryawe ni iry'icyubahiro. Uyu munsi nyine nsingiza izina ryawe, izina ryawe, izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Hareruya, hareruya, amen. Urakoze Yesu, ushimwe, wubahwe n'ibyo waremye byose, amavi yose agupfukamire, ni wowe Mwami. Amen, amen. Shalom.